Niyo mpamvu rero nge ntago nakwanga gusaba imbabazi. Zisabe rero n'ubutazi cyo wakoze. Nge ndakize kandi yarakivuze. Ubu runakize? Ah, urumva ko binoroshye kuzisaba. Kandi yarakivuze. Urumva ko binoroshye kuzisaba wowe. Uracyemera? Hi. Niburi umuntu nakubwira ngo usaba imbabazi babo. Ibyo uzisaba bro. Usuko ntayinzi ko hashize iminsi imihanda yarahiye. Turiye. Ntabyo nari. Ubuze wabagaye. Urumva ngewe ngo yagwarahunze. Ni cyo gihe waherukiraga? Tumva ari cyo gihe naherukiraga. Yasabye abantu kutongera kuvuga kuri yago. Mbona ibintu birakomeye. The Choice Live. Ntabwo nigenye ndi kumwe na mugenzi wanjye Phil Peter wiriwe neza. Meze neza. Nta kibazo. Nanjye ndashima Imana. Yemeze neza cyane. Cyane kabisa. Buriya kenshi iyo nta kibazo mfitanye narandi road nta kibazo mfite muri Kigali. Bana ugira huba. Eh cyane. Twe tuba tuzenguruka gutyo z'imigisha mike. Abapagayi abapangayi murananiwe. Namba nawe ufite ahubu ufite ukugirira icyizere. Eh ntabwo ari icyizere yangiriye. Nibyo muha yagiriye icyizere. Nge ndaraho mbonye. Murara ubonye ni wanjye harimo se. Bak wawe se. None se. Iberayo naza kwara. Iberayo se hari ubugeze hasimbukira akavunika. Kwa simbuka abantu bazima se haza bapfuse wawe ntawe uhagera yigenza ntawe uhagera yigenza ntawe uhagera yigenza kuza babaranda se nuko za babaranda se icyumweru cyose cyagenze neza ngiye byageze neza kabisa guhera ku wa mbere kugeza urumva kuva ku cyumweru ku wa mbere ariko ngiye icyumweru cyagenze na cyatangiye neza ariko kigana ku musozo nabi gusa no kuba cyagiye kigana ku musozo nabi hari ibintu byamfashije. Usuko ntayinzi ko hashize iminsi imihanda yarahiye. Turiye. Ntabyo nari. Ubuze wabagaye. Urumva ngewe ahantu nkora akazi k'ijoro muri weekend hafi ya hose barahafunze. Polisi yarahafunze. Urumva? Ubwo rero nibyo byatumye mbasha kubona umwanya ngo imihanda ndebe ibiri kuhabera. Wasanze bimeze bite? Ndebe ibivugwa mbona Dr. Thierry Murangira wa RIB. Yavuze ibintu byinshi yasabye abantu kutongera kuvuga kuri yago. Mbona ibintu birakomeye. Mbona na yago nawe afite amakompura agiye arekura. Ntabwo ibyo bintu ngewe narimbizi. Noneho hari akavideo kasirikiriye. Mama w'u Rwagasabo Mutesi Scovia yagiye gukoresha ikiganiro umuvugizi wa RIB. Hanyuma umuvugizi wa RIB aramubwira uti byaba byuzwi udusura kenshi. Scovia atarakaraka ntabwo uranye nsubira. Ako nakabonye kuko gashobora kuba kasohotse muri weekend. Iyi weekend nari mfite umwanya. Iyi weekend ko nari mfite umwanya. Nibwo nabashije kubireba. Ni kuri yase ibintu bihagaze. Wabonye imihanda bayiri icyo bakurushije. Ko nabonye ibintu byarakomeye. Je urumva nikorera akazi kamanywa nijoro. Ibintu byayo by'imihanda simbone n'umwanya. Burani nayo mpamvu tuyitana ni. Hari umupapa ni umuhanga cyane n'umwanditsi w'ibitabo. Yigeze gutanga ubusobanuro bw'ijambo imyidagaduro. Aravuga ati ubundi ijambo imyidagaduro ryakoreshwaga kera ihene bazirekuye ku biziriko zigiye hanze kwikinagura. Ati ubundi nicyo bitaga kwidagadura. Nanjye maze iminsi ndebe biri imihanda ndavuga ati rubanda muri kwidagadura kabisa. Imihanda hahiye koko. Haridagaduye pe. Mbega ibintu biri kubera imihanda. Haridagaduye. Ubwo wowe waherukaga se undi bigeze? Ngo numve ko ntacyo wamenye. Reka reka njye naherukaga ryarira. Sinzi agakuru nigeze kubona k'igihera. Kavuga ngo iki? Kavuga ngo yagwarahunze. Ni cyo gihe waherukiraga? Tumva ari cyo gihe naherukiraga. Noneho ntabwo uzi amakompura yarashageze? Ariko iyi ntabyo nzi. Ntabyo bihari ntabwo reba. Ubwo se niki wabaho udafite? Ntabyo mbona. Ni ikintu utabaho udafite? Uwiteka. Agakiza. Uwiteka ntabwo ari ikintu. Ah ni byose. Ni byose rero ntabwo ari ikintu. Ngenda ashaka ikintu gusa. Ikintu nabaho ntafite. Ngo ungerebaze neza. Ntayo wari ufite. Ikibazo nacyo ndumva gipfuye. Ikintu nabaho ntafite. Ikintu utabaho. Nawe ubwawe nabaho ntagufite. Ndi kuba ikintu utabaho. Ikintu udashobora kubaho. Urabona ko ngufashije gusubiramo ikibazo. Cyabajwe neza ngo uri kwibwira. Ngo ikintu nabaho ntafite. Utabaho udafite. Aha. Ikintu nabaho ntafite. None se. Ngaho. Ikintu byumvikana se. Ikintu nabaho ntafite. Nawe ubwawe ntagufite. Byose ni nta. Urukundo. Byose ni nta. Ikintu nabaho ntafite. Oya. Ongera ubaze ikibazo. Ikintu utabaho udafite. Ikintu ntabaho. Uramutse utagifite. Ikintu utabaho basa nawe uramutse utagifite. Ariko se ni ufite ikibazo. Ni wowe uri kumva nabi. Ni njye wumva nabi. Ni njye uvuga ibitari. Ahantu hari ikibazo nubwo turahasobanukirwa. Bimeze bite. Ariko ikibazo kiragira gite.
niki kintu wabaho utabaho ubaye utagifite si ubyumva se nti wabaho ikintu utagifite ikintu utabaho ubaye utagifite umwuka uwo ndawemera icyakabiri icyakabiri nafite umwuka ntago nabaho bahagaze baba bariho abantu bapfuye bahagaze baba bariho abantu bapfuye bahagaze ubanza ugasobanura gupfa ubwo ubanza ugasobanura gupfa uko hariko ubanza gusobanura gupfa buriya makuru yowe warayamisinze nicyo nashaka kukubwira amakuru narayabuze byo bititse warakubititse uretse ko nta makuru wabuze urebye nta makuru maze nta cyari kirimo nta kintu cyari kirimo oya ariko hari nk'akantu bitumbwe kabisa hari akantu nabonye yagwa nsaba gusaba imbabazi mba narazisabye iyo nza kubibona wakoze iki se urumva nk'ako atari akantu gakomeye wakoze iki se kandi aho ubiboneye se wakoze iki ndazisaba zisaba none hasi se hari umwanya tuza kugeraho kwicuza oya mari basitanye banze tanye ikigani ngo baramye mari buri umuntu nakubwira ngo usaba imbabazi babo ibyo uzisaba bro hari umupapa yigeze umuhungu yaragiye abwira umupapa we ati ndumva nakuze ngiye gushaka umugore umupapa aramubwira uti saba imbabazi umwana ati nkoze iki se kandi iki ngiye umupapa ati saba imbabazi umwana ati nta kintu nkoze tisaba imbabazi umwana ati aka kanya papa nsaba imbabazi for nothing bro ntacyo urageraho nturakura ku buryo washaka umugore wowe nimba utasaba imbabazi utazi icyo wakoze undi utarasaba imbabazi utazi n'icyo wakoze ari level ya matrix ubu utarakura niyo mpamvu rero nge ntago nakwanga gusaba imbabazi zisabe rero nubwo utazi icyo wakoze ngenda kize kandi yarakivuze urona kize aho urumva ko binoroshye kandi yarakivuze urumva ko binoroshye kuzisaba wowe uracyemera wenda nubwo nakemera mu buryo abivugamo ariko ntabwo byambuza gusaba imbabazi gihe yavuze ko navuze buriya bagiye gusaba imbabazi ntihari akarembo batera ati ntumiteho yavuze ko navuze ko yahayidinze canoye ariko ntabwo ariko navuze gusa ibyo bintu ibintu bya cano nabivuzeho ariko siko navuze wavuze ngo iki navuze ko abantu benshi bari gutukwa banabwirwa nabi bazira ibura ry'iyo cano kandi buri gihe cano ivuyeho kuri YouTube babwira nyirayo icyo yazize cyane ndamubwira wadufashije ukatubwira umuntu wakuri podinze tukava mu rujijo nicyo navuze ubwo usabye imbabazi cyangwa urisobanure nsaba imbabazi kuko ngiye twaravuganye arambwira ati bro biriya bintu byambabaje nari mu bihe bibi bya depression nta niyo waba uri mukuri ntago byari ibihe byiza byo kubivuga ibyo bintu mwarabivuganye njyewe nawe nanamusabye imbabazi kera ariko kubera ko n'ubu yashatse ko nongera ndazimusaba undeba ntacyo nziranye ariyo se ngo murebe ari kukureba hariya muri kamera yago bwana yago munyamakuru musabye imbabazi ko navuze kuri cano yawe mu gihe bitari ngombwa ubabaye bikakubabaza kurushaho ubwo simbizisabye neza sinzisabye neza ikindi kintu nanone kikosa nkora cyo ntazareka ngo ndisetse nturise ubugira ngo bagira ngo usetse nde ibyo wenda ntabwo nzi ko nazapfa kubireka kuko sinaba nishimye se wasetse nde ngo ndeke cyangwa ngo ubone ikintu gisekeje ngo ndeke guseka icyo cyo wenda nagisabira imbabazi zihoraho niba badashaka ko wisetsa nsetsa turebe nagisabira imbabazi ngiye zihoraho nsetsa turebe wenda bajya bavuga bati ikintu dusigaye dupfa na Peter asetsa babu icyo cyo ndagisabira imbabazi zihoraho ikindi kintu nsabira imbabazi zihoraho ariko wowe ntabwo wikanira iyo useka kuko hari abo yavuze baseka banikanira inseko ibyo ntibindebe iby'abandi ibyo abikanira ntabwo urimo mbazi ibyanjye kuva utarimo ubwo ntabwo ari wowe mbazi ibyanjye ikindi kintu nzira ngo ni gym nkora none se bagira ngo ukore iki ukora kore nge ibibazo byose ndi kwibaza icyabisimbura ubu ni wowe ungira inama sinzasubiremo cyangwa nzasubiremo kugira ngo ntabyimba warabyimbye se nese ko ariko bavuga ariko biri seriye urumva nge nashishikariza n'abantu bose bababaje yago kumusaba imbabazi ariko nimuzisaba bidasabye ko abari mukuri cyangwa baba bari mukuri ariko ibyo byaba ari nka za mbabazi za yaratumvomeraga bro mwiza n'izo mbabazi zanyu ntabwo ari wazanye urugero rw'ukuntu umuntu asaba imbabazi nta kintu yakoze ariko uriya muntu igihe abivugiyemo ni uko sanjye ndacyemera icyo nakoze ubwo rero uvuga ko ucyemera uvuga niba mwitekerezeho ariko apana kuvuga ngo wabugenewe ariko nabo nabagira inama yo kuzisaba batazi icyo bakoze
baba baracyemera batanacyemera mu gihe gusaba imbabazi mugenzi wawe akubwiye ko ababaye akagusaba ka geste koroheje ko kumusaba imbabazi kabakoroshye bro kabakoroshye ariko muzisabe n'umutima umenetse kandi ushenjaguwe apana ibintu bya yaratumvomeraga mutaza kuza mukavuga ngo okay sawa yagobwa na munyamakuru kandi bitakuri ku mutima ariko ubere ku mutima wabyumvishe ko nibyo nakoze nabivuze wabisobanuye wireguye kabisa nuko nireguye nuko nta nyundo mfite hano banyikubise nago nireguye ngewe nasabye imbabazi imbabazi zawe yagwaza humura aragira icyo abivugaho we ntaga ari ngombwa yaraza kugura imba yakubabariye none oya kandi twebwe ntabwo wita niba bakubabarira se eka reka none se wasaba imana imbabazi utegereje yuko iri bukubabarire utangiye kurimba w'inkoko ukora umurimo wawe oya ahubwo ibireka tubireke kuko urumva utangiye kurimba w'inkoko mukanya umaze kwiyeza utangiye kuvuga ngo wambaye urutambabarira oya ariko uba wakoze inshingano zawe je mpamvu oya bavuga jo mpamvu wakoze inshingano zawe bavuga jo mpamvu cyangwa wakoze inshingano zawe akizayo wazikoze ubwo nabandi babireba barabibona ko wamusenye imbabazi yuko amuvugiye kuri cana eh kandi ababaye twebwe iwacu mu barokore iyo turi kwicuza turavuga ngo imana ikubabarire yagakubabarire ako kwicuza no gusaba imbabazi ni ibintu bibiri bitandukanye mwese wakwicuza utari gusaba imbabazi ninde wicujije hano si wicujije ko wavuze karakaraka ntabwo nicuze okay wasabye imbabazi yego yagakubabarire ni sawa cyane ibi bintu reka nkubwire Peter sibyo tubwira ahubwo izindi ingingo z'ingenzi z'amakuru turavuga uyu munsi ingingo z'ingenzi turi buvuge uyu munsi ni amakuru menshi cyane ariko turaza kugaruka ku makuru yuko element uyu ngubu baramuzi cyane ni producer uhagaze neza mu gihugu kaba rero yaratanze yarasubmitinze imwe mu ndirimbo ze mirere kugira ngo izajye muzishobora gutoranywamo izahatana muri Grammy Awards akaba rero twabivuze se tukabivaho niwe munyarwanda wa mbere uteye ino ntambwe yo gutanga indirimbo yego kugira ngo izajye muzihatana izajye muzizatoranwa kugira ngo zijye guhatana kuki abandi batazitangaga urumva njye sindi umuhanzi ahubwo wowe kuki utaratanga jugu ariko uri umuhanzi utari n'umuhanzi nk'umunyamakuru ibyo byose waba ufite amakuru reka mpere kuri wowe bwana Philipita DJ ufite ibihangano kuki mutasa mu mitinze indirimbo zanyu muri Grammy ngo zijye guhatana njyewe nuko numva yuko abantu bose batanga ibihembo badakwiriye kunsaba gusa meeting igihangano cyanjye mu gihe nagisohoye kiri hanze bagomba kureba niba cyujuje criterias bakagihitamo cyangwa ntibagihitemo none kibaye kitarageze kure urumva utari kwimisha amahirwe yo gutsindira icyo kintu kandi ubwo rero niba bisaba ko kigera kure ahubwo nzakora ibindi paka mbigejeje kure ese urabizi ko areba nishyura gusaba meeting ni ukuri kw'imana indirimbo zitwara amafaranga menshi binsabye no gutanga andi mafaranga kugira ngo indirimbo umuntu yanjye indirimbo yanjye umuntu ahe credit ntabyo nakora keretse atari Grammy shaka gwendri kuvuga kuri za Grammy ndayubaha ku rwego rukomeye cyane ubaye yubaha rero ntago waburanira udutu none se nta bantu indirimbo zabo zijya muri Grammy batasubmitinze abo bantu nabo ni bande ndagusabye umbwire ngo ntabo barahari nta ndirimbo zagiye muri Grammy zitabaye submitted cyane izo rero nanjye eh wowe nibyo ushaka eh nubwo nshobora kuzapfa ntabigeze kubera ko inzira zose zigera i Roma iyo yawe nubwo nshobora kuzapfa ntabigeze inzira zose zigera i Roma ariko ibyo ngibyo nibyo nta yawe ni imwe muri zo nta ariko nabushije gusubmitting ye wambashije impamvu ngiye ntashyira miyanjye n'abandi bahanzi tuzababaza ahubwo wowe nk'umunyamakuru atarabimenye abumvaga ari ibintu bidashoboka ubwabyo bakavuga bati ah ndirimbo yanjye izajya muri Grammy wapi hari n'abatari bazi ko ariko se ku buryo ushobora gusubmitinga ukanishyura bakanabyanga none se ubwo ngubwo oya wewe wishyira amanalize cyane barabyanga barabyanga uvuge nk'umuntu ugomba gusobanura ukuntu uvuge nk'umuntu w'umunyamakuru yego murasubmitinga iyo bopeninze ibyo bintu urimo kumbwira wabisomye nabisomye kuri Grammy website yabo iyo submission yegereje barabitangaza deadline yo gusubmitinga criteria bakazigenderaho bakavuga icyo bisaba kugira ngo usubmitinge then ugasubmitinga wamara gusubmitinga abaye received bakagukorera iriya badge kandi bose urumva hari umuntu bangira yishyuye none se niba akwiye ko bamwangiranye nta muntu bajya bangira yasubmitinze yanishyuye hari criteria niyo ndirimbo igomba kuba ifite nsubiza gusaba bashobora kukwangira ubusabe bwawe
barabwakira sibyo ariko kugira ngo babwakire kangwe nk'urugero hari nka ma website ujya gusubmit ngaho nk'ifoto bakakubwira ati no foto igomba kuba itarengeje megabyte 5 ni format ni criteria ya baba barashyize yego byo ngibyo ni ibintu bisanzwe shiraho wevu shiraho cover imeze gutya shiragurica gutya nabyo nuko bimeze indirimbo hari quality igomba kubifita ibyo ntabwo ibyo ntabwo wanga burimo wevu ni software afishe ni designer ibyo nabo ukanishyura bakiyemera ko wakiriye ubusabe bwawe yes bwo kuba indirimbo yawe yajya muzizahata oya muzizarebwaho apana muzizahata nyine ya muzizahata na kugira ngo zije guhatanaho ziba ziri guhatana bro bagaba ari competition okay nacho ni ukuvuga ngo competition itangiriyo bya zamaze kuba selected nacho muzizarebwaho iyo jambo rya bari rizima kugira ngo hatoranwemo izizahatana none ikibazo cyawe cyari ngo ushora kwishyura bakanakwangira bakakwangira iki bakanga ko indirimbo yawe proceeding ikomeza ikomeza he ikomeza muzizahata oya ntabwo ari byo navuze nabajije iki nabajije ngo indirimbo ye yakiriwe yakiriwe ni iki kidasanzwe kirimo nuko ariwe munyarwanda wa mbere usubmit indirimbo yo ndetse kanase urabizi ubundi ko ariwe wa mbere cyane uko ariwe ubivuze niwe wa mbere niwe wa mbere kubera ko ziriya badge buri mwaka zijyaho kandi iyo Grammy igiye kuba reka tuvuge ibintu mani by'abantu bafite amakuru twe kubeshyanya uri kumva niwe wa mbere bro none singiye ko mfite amakuru ko arizo Bravani yari yarasubmitinze kandi zaremewe ariko zitarabashije gutambuka ntago ubu suribuka post ye yakoze kuri Twitter avuga kuri Grammy yarayikoze ariko ntago indirimbo ye yari yabaye nyuma yaho yarasubmitinze yarafite yaravuze ngo my next release iza igomba kuba iri kuri Grammy level yego iyo ndirimbo yarayisohora na submitting ntago yahisubmitinze kugira ngo yemere ya ushobora gusubmitting indirimbo ukibira ko yahisubmitinze ariko niba yiri bwana munyamakuru emera ibyuzi nange nemera ibyonzi nta kibazo gusa none ikinabikwemeza ugiye kuri website ya Grammy bibaye byuvuga aribyo iyo ndirimbo yabiriho kwigeze kuba received Bwana munyamakuru rero kandi nta iriho genda ukora ubushakashatsi urumva urebe uwo mwaka utuzanire list y'indirimbo zabaye received tuyiburemo sawa ndabigukorera yego si fresh ni fresh cyane none bwana munyamakuru ngiye nagira ngo nkubwire ko indirimbo ya element yitwa Mirere iri ku rwego rw'uko atanakwiye no kuba yirirwa ajya gusubmitting na yembo ni ibintu byinshi bya Bana Boy byagiyemo hariya urumva na yembo ni ibintu byinshi byabande indirimbo ya element iri ku rwego urumva bro iri ku rwego koko ni wowe abantu batanga ibihembo biri serious muzo byasokeye rimwe muri iyo period muri aka karere turimo narindi yagakwiye kubihangana kuwe iya ndirimbo ifyuzinzemo ibintu byinshi cyane by'ubuhanga ku buryo tugiye kuri creation ntanikintu wazi unayibaza none nangira kankwibariza utekereza yuko abakobwa babaye abamisi mu gihugu Miss Rwanda aribo bakobwa beza bari mu gihugu cyangwa nibo bari bigaragaje bateye ntambwe bakajya kuhatana niyo mpamvu rero ntanigihangana cyane na submitting niba abakobwa beza ataribo batsinda nibo batsinda mu bahatanye ataribo batsinda batsinda mu bahatanye ntabwo aribo bari abakobwa beza mu gihugu batsinda mu bahatanye ntacyo nashyiramo ushobora kuyikorera indirimbo ikaba ari nziza ariko ntibayimenye cyari igihangano cyose niko babu we ndagira ngo nkubwire ko abahanzi benshi muri Leta z'Ubumwe za Amerika basobanuye ukuntu PDD yagiye abasaba ibya mirenge ku ntego kugira ngo babashe kujya mu bihembo nka biriya ariko ni Kigali se sinye numva ngo bijya bibaho ni Kigali tuba tubeshyanya hari iki se nyine mupfe amamini no Kigali hari dira umuntu yagukina ni yo kuririmba muri wacu muzika si ya danje se ntabwo ubugiye imbere y'abaturage barenga 1500 kuzamuka kukurebera ubuntu ni ubuntu kandi bishye guma si icyo bayiciriye oya ntabwo guma bayiciriye si ryo rushanwa ryishyuye amafaranga ya mbere menshi mu muziki w'iki gihugu none se abahanzi ntabwo bari guhembwa none se bari rwanyirizaga iki ngo bajya kubarebera ubuntu ahubwo rahira uriya mwana kurebye abahanzi munani bakurikiranye uzamubwira ngo najye muri konseri yishyure azakubwira ati yari afite ubushobozi bwo kwishyura konseri mbirebera ubuntu n'ubundi yari afite ubushobozi bwo kwishyura konseri se yabushatse wowe udafite ubushobozi bwo kugura inyama kuri busheri baziguhera ubuntu wajya kwihumuriza yo yewe ukagenda ukihumuriza ukagenda uvuga uti numvisha umumuro w'inyama aho kugira ngo utahiraho none gusa ibyo ngibyo wibyitiranya Peter urukumva igitekerezo cyawe wacu na muzika cyangwa ibintu bitaramo twita iby'ubuntu iyo nkuru yari iri muzo turi buvugeho wacu na muzika yego ntabwo irimo twikomereza
ntongere no kuyizana uri kumva hanyuma ubwo kandi twakomeje ubwo kuri element nibyo ngiye twavugaho urukumva nuko indirimbo ye ubwo yagiye mu zizatoranwamo izizahatana ariko inkuru niba uzifite ari nyinshi urumva waretse aba bana bakaririmba tukakira n'abatumirwa ko turaza kugenda tuzigaruka niba ubyemeye boss wanjye kugira ngo abana bazi no gutaka abagize neza rwose Abana bameze nabi babaho babo. Ngotora abana bameze neza. Ari umwana umeze nabo. Nk'abana nabonye ejo bari kunywa mayoga. Ari nabonye abana bari kunywa mayoga. Narazi bambuye ndakubita tuzo gusiza abantu. Ubwo nyine ko bagufata nka roro modo. Nanjye se ko mfite roro modo. Erega ari urwego niko urwego ni step step. Iyo bareka bafata nka roro modo nanjye mfite uko nize. Iyo bareka bakinywera. Oya naranywe nabonye aho. Na bibirira bivuga. Atabantu. Abantu ndazabo zahani. Urabareka bakinywera kabisa. Eh. Aba bana bazi kuririmba urukumba. Uburyo nkwifuriza ko uyu munsi uri butahe. Hari ikimana rimwe mu mutima wawe kubera amajwi n'ubutumwa n'abana. Ni itegeko ngiye buri gihe uko numvisha ijambo ry'Imana hari ikintu gishya gihinduka mu mutima. Kibazo uri nkazambuto bateye kukara. Kukara? Gatoya se kabi zigataragurika ntizimere akagahera k'igikumwe agamusumba zose uko bitaruko akara kai bazite uko bitaruko aherekeranye na nyangwa cyangwa ari akara ko mumara yanjye urakagira se akabubanza ariko karita by'Imana akara ko mumara yanjye sha esta umeze neza yesa shi Suhuriza na Peter mu nzu zanyu y'abana b'Imana. Ayi bazwe. Dore se muraseke. Oya witwa nde? Turaseke iki mu makuru? Yee. Ubona kubona amafaranga byoroshyo. Oya bapita ati. Nitwa Samuela. Mwiza Samuela Niela. Mwiza Samuela Niela. Babu buriya wewe wazize iki kunyita izina ridasanzwe ugiye kuvuka iwanyu wakwita gasaza babu harya zibivuga babu ntabwo ari izina banjye ishinga amazina abana bita abantu bita none se aba bana ko amazina abana bita ko bavutse mwarageze kuri Twitter urashaka ngo bigene ko bavutse baza nuri aho hirya twa abana bari kuvuka udupipi turi kujya mu kirere ego ko data watwe none nawe uravuga kana munyamakuru aho urarengere komeza rata mwana wa No, abana nta nubwo bakurikiye ikiganiro. Uraseka iki mu makuru? None abana bakirimo ikiganiro. Uraseka iki mu makuru? Babu jya wihangana. Komeza rata Samuela, wowe undi yitwa nde? Murakoze, nitwa Iradukunda Serine. Wamwumvisha? Urumva kuri ariko atari kure yawe ho cyane. Ngiye umuntu nzi witwa Serine, ni umustari ku isi ni wo mu. Afite imyaka ingahe? Serine. Pita nuseke mu makuru. Amafaranga wowe ubona kuyabona byoroshye. Ni ikibazo. Ubwo kandi ugiye guhita uhindura uvuge ngo ni Sorina. Nekata sore namuzi mu runana. Ngo bakirira. Misaho Esther, wari umeze neza? Yego. Kuva wava ku ishuri wari utaraza kudusura. Yego. Cyagenze bite? Byari ibihe bitoroshye amatora bimeze nabi waratoye se? Oya. None se waburiye he? Nari mpari nuko hajemo n'ibintu by'amatora. Ngaho. Oya nje ntago natoye ariko nyine hano hari hakenewe n'abandi batumirwa kandi baba bazanye n'ibindi byiza biba bikenewe rero ubwo umwanya wacu wari uyu nguyu. Oya nyuma y'igihe si igihe na mbere y'igihe si igihe umwanya ni uyu nguyu. None se Esther nawe ugira ibintu byo ku mbuga nkoranyambaga ujya ukurikira ibintu by'amakuru yo ku mbuga nkoranyambaga? Bije mu matwi nyine nkabyumva ariko kuvuga ngo ngiye gukurikirana cyane. Ubwo ni ibihe biheruka mu matwi? Ubwo wabona ugiye kumubaza ibya hano. Oya. Egerayo. Rata ni nk'ibihe biheruka kumva mu matwi bya showbiz. Ariko byaguciyeho utagiye kubishaka. Byanciyeho ntagiye kubishaka. Ibyo mwari muri kuvuga ko twavuze ibintu byinshi. Byayago. Ngo byagenze bite? Ntabwo nzi ukuntu byagenze gusa narabyumvise. Do Choice Live.